ese nyine niko nkubaza Imana ikubwiye ngo benda umusore wawe n'uyu mukameramani dufite hano uyu wacu reba ikagwa n'ibimenyetso byemeza ko kameramani uyu tutavuze izina ari we mugabo wawe mu bitekerezo byawe no mu migambi yawe no mu nzozi zawe ukaba udakunda umusore wenda muto wenda ukunda umusore munini ariko ukabashaka ko Imana igushaka hariya wabyitwaramo gute Imana ntishobora gukora ikosa amfa ego ryo kumuza n'umuntu ntakunda kuko izi ko urugo rushingiye ku rukundo yego rero avuze akavuga rwose nkumva binahuye n'ukuntu wenda ngewe umugabo wanjye akwiye kuba wenda ameze n'urugero ntabwo namwemera ngo nyine ukabura mukati njye numva ubuhamya bw'abandi ngo Imana irazikana gufata ku gakanu ngo yamfashe ku gakanu ngira avuga ngo umusore wawe nuriye ngo ndanamwanga ngo ariko ikanteza ibi n'ibi ariko njyewe simbizi gusa Imana ifite ubushobozi bwinshi cyane ahari wenda nshobora kugenda ikaduhuza ugatangira ukamwiyumvamo sheri we aba quelque part mu nzu ya wenyine nta murumuna we nta wundi muntu babana ushobora kujya kumusura nahise wamusura reka uyu nguyu reka bazasubize hanyuma nanjye ariko numva nakubaza icyo kibazo oya nako mpisemo kukubaza oya genda oya reka nkubaze nanjye umukobwa yaza kugusura mu nzu wenyine no se ni njyewe uje kubazwa mwibuke ko nabatumiye mama ariko nawe Iyobokamana TV natwe turaba ntiwumve ko nakugize umusangwa ntiwumve ko nakugize umusangwa ngo none nanjye mbaze usandaza ibyo usanze mu bucuruzi ikibazo cyane ego hari abantu benshi bibaza iki kibazo badukurikiye amahoro y'Imana kuri mwe mwese mwahisemo gukurikira Iyobokamana TV turagushimiye cyane wamaze gukanda subscribe kugira ngo utazacikanwa na rimwe n'ibiganiro byacu bya Iyobokamana TV. Iyobokamana TV ni ikinyamakuru cya Gikristo gikorera kuri YouTube gitanga nyina amakuru ajyanye n'iyobokamana. Tugira content nyinshi zitandukanye, ubuhamya, ubutumwa, ijambo ry'Imana, indirimbo n'ibindi byose tugenda ducishaho mu rwego rwo gukomeza kubaka ubuzima bwacu, cyane cyane ubuzima bw'umwuka. Uko twita ku mibiri yacu tuyigaburira niko na roho yacu bikeneye kurya kugira ngo ibashe gukura. Murabibona rero kuri kamera z'Iyobokamana TV turi kumwe n'abatumirwa muri aya masaha twazanye kugira ngo tuganire n'ubundi n'urubyiruko. Twifuje nabo kuganira nabo n'urubyiruko rusenga cyangwa se rw'abarokore kugira ngo bagende badusubiza bimwe mu bibazo urubyiruko rwinshi rukunda kwibaza ku bijyanye n'imyemerere na discipline mu matorero ndetse n'agakiza. Ariko rero mbere yuko dukomeza reka tubanze dusabe batwibwire duhereye kuri uyu nguyu iruhande rwanjye. Murakoze, nitwa Iradukunda Monique, ndi umukristo mu itorero rya ADEPR. Murakoze cyane. Murakoze cyane, amazina yanjye nitwa Nice Usanase. Ndi umukristo yego mu itorero rya ADEPR. Yesu aduhana umugisha. Turabishimiye ku Iyobokamana TV. Yego. Kandi tubaye ikaze na karibu. Iyobokamana TV se musanzwe muyizi? Njye ndayizi cyane. Murayikurikira cyangwa dukubita hasi? Cyane. Turayikurikira cyane, turanayikunda. Yego. Ariko banza batari bwa mbere ugaragaye kuri kamera z'Iyobokamana. Cyane rwose urumva ko rero mfasha wakira umushyitsi. Turakwakira mu izina rya Yesu kuri TV. Uyisange muri Iyobokamana. Mbese wumve kuri free ku Iyobokamana. ubu ukaba babimusangwa. Niko biba bimeze rero. By'ukuri tuyishimye kubana namwe mu kiganiro cy'Iyobokamana TV. Monique,
amakuru ni meza. ubundi umuntu yakwibaza Monique ni mu ntoki wenda nko mu minota 2 cyangwa 1 n'igice nta kibazo. Monique nababwiye ndi umukristo mu itorero rya ADPR, niryo navukiyemo naryo nakuriyemo. Yego. N'ababyeyi banjye urumva navutse nsanga ari bo bafite n'imirimo bakoramo mu itorero. Monique rero ndumva aracyari n'ubuhamya ngiye kwivuga. Wese ubuhamya ko navuga ko ari ubuhamya. Oya tubwire gatoya basi n'ubwo umwaka umwe byaba ikindi kiganiro, kuko byaba ari n'ubuhamya naciyemo kugira ngo mbanze mvuge uwo ndiwe. Tuzafata ikindi gihe cyo kubiganiraho, tuzagaruka. Ubwo iki kiganiro kizagira Seribe Nahise avuyemo. Ariko se Nahise waroroye buriya nta buhamya afite. Hari umuntu nabaje turi kuganira ahabwa aterega nta muntu utagira ubuhamya. Nta muntu n'umwe utagira ubuhamya. Urumva nta muntu wabona utagira ubuhamya. Nese Nahise we ni mu ntoki ku batamuzi cyangwa bamubonye ubwa mbere. Ndi umukristo mu itorero rya ADPR nabivuze, ndi umuririmbyi. Yego. Waturirimbiye gato se tukumva. Yelele umva wanu we na Yesaya, ndabona Aburahamu amuha 10. Uwangami w'Isalemu yamaze guhishurwa, ariho wowe ushidikanya yuko Yesu atariho sigaho. Ariho umuntu ashikama komera niwe bakwizerwa. Niwe bwenge buzima bwahishwa abanyabwenge. Niwe rutare rukomeye rutanoza isoni. Niwe mubyeyi utazasiga njyenyine. Umva umugabane narazwe n'Imana Data. Wow, ngo birimo neza. Mvuze akantu kabwira mugenzi wawe mpita nkumbura urusengero. Mugoya mwene mukumbuye urusengero. Tukumbuye urusengero rwose. Uwo mugo wawe ntabwo ukumbuye cya kintu cyagurikira. Cyo mikoro kubona abacuranzi umuziki wo mu rusengero. Hari umuntu nshuti wanjye yeretse kuvuga ngo mumbeza haleluya z'imirambararo. Wadukubiteho kenshi mbere yuko dutangira ikiganiro wadukubiteho na 12. Ngo nabwa buhanuzi cyangwa ngo bwo mu rusengero ngo tera haleluya ngo 8 ngo z'imirambararo. Umva sa nanjye rero byo mu rusengero ndabikumbuye. Ari umwigisha yazaga kwigisha ukumva ati niba utarwanya Imana tahagurutse abantu 36. Uvuga ko nari yabivugaga mu rusengero hica abantu 30 gusa. Ugasanga bibaza 6 ndajya kubakura hanze. Ndakora iki? Kabisa ako karirimbo ni keza se. Ni yawe se? Ego yitwa. Cyangwa ufite yanjye zo gushishura? Oya. Ni yanjye. Ego. Imana ishimwe kandi ikwagure. Amen. Nawe se waba ufite ukuntu? Cyangwa ufite undi muhamagaro? Buri wese ngo buryo ngafite ukuntu yahamagawe. Yego. Bimeze gute se mu rugo aho muri nubwo twavuye mu rugo? Muri iyi minsi umuntu avuze ngo mu rugo abantu bumva ngo guma mu rugo cyangwa va mu rugo. Guma mu rugo se yagenze yagenze neza. Yagenze neza, ntekereza ko ngiye ku giti cyane ntabwo byangoye. Kuko n'ubundi nkunda kuba mu rugo. Byarahuriranye. Mbese byose bihurirana. Nuko ibyo mubona nkaryama. Nako ibyo ukora ukaryama. Ego hari n'igihe cyo kubana wenda nimba nabi kubana cyane wenyine n'Imana. Icyo gihe cyarabaye uri wenyine uri mu cyumba muri mu cyumba mugasenga. Rero nagize n'ibihe byiza cyane mu gihe cyaguma mu rugo. Kandi narabyubahirije. Kandi intoki inshuro nyinshi. Nendaga kubaza ikibazo gisa gutyo reka wenda mbaze Monique. Ni nk'ibicyumva bibiri byiza. Buryo ikintu cyose kigira effet negatif na positif. Sibyo? Ndi nk'ibicyumva bibiri byiza wungukiye muri guma mu rugo. Murakoze ngewe muri guma mu rugo
ku bwanjye ruhande ntabwo mvuze ngo iki cyorezo cyatubereye cyiza ariko guma mu rugo mfite ibintu nungukiyemo yego buriya iyo mu buzima busanzwe iyo turimo tugenda hirya no hino mu buzima busanzwe butari bwo bwaguma mu rugo ntabwo ubona umwanya wo kwitekerezaho cyangwa se gutekereza ku bindi bintu by'ejo hazaza ngewe ku bwanjye ruhande mfite ibintu nungutse yego hari ibintu nungutse wenda hari n'abatabizi twungutsemo dufite channel ya YouTube aho ngaho niho igitekerezo urumva we channel ya YouTube muri lockdown nibwo twayitekereje n'abashuti banjye turi batatu dushinga channel ya YouTube turayitekerezaho tuyigaho mbese ubu ngubu biri gukora ngaho urumva mbere ya lockdown kandi icyo gitekerezo wakigize uri mu rugo nakigize ndi mu rugo niyicariye n'abandi bashuti turavuga ati ariko uhashinga channel ya YouTube tukayifungura tuyifungura muri ubwo buryo yego no kwegera Imana tugasenga cyane yego twabonye umwanya uhagije wo gusenga no kwaguka mu mutwe yego no kuganira n'abashuti ku ma social media guha abantu umwanya guha inshuti zawe umwanya buryo abantu bavugana ngo ndi busy ngo ndaguhamagara mu kanya umuntu agahora avuga ndi busy muri icyo gihe rero abantu twaraganiriye bamwe nyine hari abo yakozeho rwose ibagiraho ikibazo cyane nabo bihangane yego ariko ku bwanjye ruhande navuga ko nungukiyemo byinshi yes hariho guhomba byinshi ariko hariho no kunguka nibyo navuze ngo ikintu cyose kigira ingaruka nziza n'ingaruka mbi kandi ibyo zituruka izo ngaruka cyo ari kibi iyo channel se yitwa gute bwira n'abantu nyine gahunda na program channel yacu yitwa DDK TV Gospel Show. What do you mean by DDK? DDK bisobanura iki ubwo? Bo dufite mu bantu dukorana turi batatu yego ariko abo bantu harimo uwagize igitekerezo mbere yacu yego uwo rero akaba afite n'impano ze ku giti cye ni umuririmbyi mu itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi aririmba muri korali abakurikiye Yesu afite n'indirimbo ze ku giti cye yitwa Didier Karasira twashatse rero gukoresha izina rye turyita DDK TV Gospel Show nanjye nzashyira ngo BKM Worshiper TV bikora imari barwere jya umenya guhina amazina ayo mazina gusa na se ngo nayisi birambira abantu gahunda ni uguhina so rero nshuti mukurikiye ibiganiro bya Yokamana TV nyine uyu mukobwa mwiza twicaranye Monica bafite YouTube channel yitwa DDK TV rero wagenda ugafollowinga ugakora subscribe kugira ngo ujye ubasha gukurikira bagira ibiganiro byiza narebyeho nka 2 n'igice ndafashwe nice guma mu rugo se bimeze aho baranabyibushye cyane ngiye narabyibushye urumva oya wakoze umubiri kabisa yego ngewe nanjye byagenze neza muri guma mu rugo byari mu gihe cyo kuguma mu rugo ariko nta gace n'awafunguye musa iriho inayifunguye n'ubundi ni nice usa na se yego ukatubona nyine ibiganiro nagiye nkora tubwira iguma mu rugo muri rusange ibi bintu wayungukiyemo byiza nubwo hari n'ibibi ariko ntabwo ari Yokamana TV tuba dushaka ibi tubwira ibintu byiza cyane cyane mu rugo nundi tujya dusabana ariko byariyongereye ntabwo mu rugo hari irungu yego nta rungu ryari mu rugo ikindi bankore ni mu gihe cyanjye cya anniversaire bankore surprise barantunguye mu bwa mbere mu mateka ikindi nuko byabaye kuba ngewe kuganirizwa n'Imana kenshi kuko nari ntuje ari ukuntu umuntu avuga ati ndi muri studio ndajya muri repetition ndajya mbese ari utuntu twinshi ariko byatumye mu mwanya mwinshi ntabwo bivuze ko n'undi Imana nayihaga umwanya ariko byatumye mbana neza n'Imana yego biriyongera cyane rero nagiranye ibihe byiza kandi byinshi n'Imana wenda n'ibicyo kintu navuga yego no kuganirizwa n'abavandimwe tujya tugira igihe cyo gushimana
witwara gutya gudu mbese nagize ibihe byiza njyewe uretse wenda kuvuga ngo turi mu rugo ariko mu rugo twagize ibihe byiza nta kintu kibi kivuye yego nta kintu kibi duhura nacyo ntacyo wow ubundi indirimbo zawe uzishaka nawe yazibonaho kwicaye kuri mbo ugiye wanditseho nahise usa na se haza n'ibindi biganiro byose byinshi nagiye nkoraho no kuzindi mbega hariho ubuzima bwawe yego ariko kuri channel yanjye hariho indirimbo nagiye nkora nagombe icyuma icyo ari cyo cyose yego hariho ijambo ry'Imana yego mbese ndabibakundishije mujyeho muyisure murebe urareba neza ubona kwandika nahise usa na se hanyuma no munsi haba handitse nahise usa na se nibyo bitandukana channel yanjye rero mwamugize neza mukanze subscribe oya nibagire vuba mbese murabizi ko mbakunda oya niyo gahunda ariko bo twaturiye tuvuze kuri gahunda ya guma mu rugo kandi nibyo na n'uyu munsi leta yacu iradushishikariza gukomeza gushyira imbaraga mu ngamba zo kwirinda icyorezo cya coronavirus kandi leta burya n'umubyeyi kandi birabujijwe gusuzugura umubyeyi burya kumvira n'inshingano z'umwana mu rugo ubwo rero wigize ikigande wanahanwa da umubyeyi yaguhana rero ariko ngiye nababaza nk'urubyiruko dufite amahirwe ko turi kuganira n'urubyiruko kandi burya urubyiruko nicyo gihugu nirwo Rwanda rw'ejo hazaza mubona ari izihe ngamba by'umwihariko urubyiruko rwafata nako twafatana nawe nigize muzehe mubona ari izihe ngamba twafata nk'urubyiruko twashyiramo imbaraga nk'urubyiruko rw'abakobwa sibyo kugira ngo dukomeze gukumira iki cyorezo cya COVID-19 ko urubyiruko rushobora kugandura abantu rushobora no gushyiraho systeme nziza rukayimenyesha bagenzi babo bagakurikira uwo murongo ariko bashobora no gukora ibikorwa bibi nabwo bakabimenyesha bagenzi babo bagakurikira uwo murongo twakwifata ute nk'urubyiruko kugira ngo ingamba zo kwirinda iki cyorezo by'umwihariko iwacu mu Rwanda tukirukane burundu n'ibindi bihugu bikurikira ariko twabanje ni iki mubona cyakorwa urubyiruko rwashyiramo imbaraga ko rufite imbaraga mu gihugu ni wenda ikintu navuga ndabanza nanashimire abanyarwanda twaragerageze muri covid twarabyubahirije nta makosa yagiye abaho ni abantu b'abagabo ikindi ni uko twubahiriza gahunda n'undi za leta hari ukuntu urubyiruko ruvuga ngo agapfukamunwa ngo happy wana ngo agapfukamunwa se ngo umuntu yakwambara gute yambaye agapfukamunwa tugize amahirwe twebwe mu gihugu cyacu nta bantu bapfuye benshi nk'ibindi bihugu twagiye duhura nabyo twagiye twumva rero ikintu nababwira ni ukukomeza kubahiriza gahunda zose za leta kwirinda gusuhuzanya nabonye tutigeze dusuhuzanya na metero na za metero zisabwa tukazubahiriza hanyuma kandi uko usohotse mu rugo ukambara agapfukamunwa hanyuma tugakaraba inshuro nyinshi amaboko nk'uko tubyubahiriza cyangwa se wa muti yewe niko numva ariko umuti uri mu isabune n'amazi uyu ufite umuti uba ufite ariko ubona ko coronavirus yatumye hari abajama bagira isuku abantu benshi bagiye bagira isuku abantu benshi bagiye bagira isuku hari n'abaryaga ariko bongere isuku mu gapfukamunwa iki gice cyarakemutse bagiye ku iki gice cyo hejuru hari abantu nahuye nabo arimo kuvuga ati mwagejeje mukazamura agapfukamunwa njyewe nari muri aho ngaho nyine hanyuma ndebye agapfukamunwa yambaye mbona no kuri karasa nabi nabake biruta nuko ari kugakuramo abantu bakagira nibyo urubyiruko nibyo turi kuvuga ngo guca mu ijambo ni twebwe moteri yo kubahiriza ingamba za coronavirus kuko ni natwe benshi mu gihugu kandi ni natwe twakwangika igihugu kigahomba njyewe mperutse gutambuka ahantu wumva bimwe by'urubyiruko rubamo turi mu kiganiro cy'urubyiruko sibyo kandi kigamije kungura urubyiruko cyane urubyiruko rwo rusenga sibyo mperutse gutambuka ahantu mbona umutipe umwe n'umukobwa bari nyine kwaje ahantu bahagaze bari kuganira barasuzanya baranasomana umwe yorosoraho n'undi yorosoraho barangije babona umupolisi inyuma yabo bahita bavuga vuba
urumva ibi bintu nubwo binasekeje bisekeje binababaje nyine kugira musome yoroso yo kugira ngo musome kugira ngo museze cyangwa nundi ati nawe sheri manura nk'icyo kintu urumva baretse ibyo barimo kubera gutinya polisi yego ntabwo covid tuyirinda kubera leta yego cyo ni icyambere ntabwo tuyirinda kubera amategeko y'abapolisi ntituyirinda kubera imbunda turuzi ku muhanda tuyirinda kubw'inyungu zacu cyane sibyo cyane kwirinda coronavirus bifitiye umumaro wirinda nta wundi bifitiye umumaro buri impamvu leta ishyiramo imbaraga mu gushyiraho n'ingamba n'ibihano ku muntu utabikoze tujye abarengera umuntu w'abandi ushobora kwangiza yego sibyo abavuga turiya nimba yananiranye akareka kwirinda reka turinde mugenzi we dukubite kiriya tugihane kugira ngo tubashe guca icyo cyorezo rero nta urubyiruko rukwiye kumva ko iki cyorezo cyaziye isi rwaba urubyiruko rusenga n'urudasenga nubwo tutwawe turubyiruko rukijijwe turi kuyoboka Mana TV sibyo ariko umujene akwiye kumva ko ingaruka za mbere kuri coronavirus ziri ku buzima bwe kurusha gutekereza undi muntu niba nk'abo basomanaga ni ukuvuga ngo ibyo barimo n'ubundi bombi nibo bari kwihemukira rwose nimwihangane nimba nirari ryarabananiye muzasomane nyuma ariko mwirinde coronavirus kandi cyiza ntabwo tubishyigikiye kuko turi abakristo no gusomana kandi ni icyaha sibyo wari ukivuga twari turimo tuganira aho ngaho nyine tuvuga ngo ni iki twakora nk'urubyiruko twashyiramo imbaraga nari waye agasampo akantu k'urugero ibyo wari uvuze nanjye narabibonye abantu babihuye nabo tureke gutinya polisi tureke gutinya ubuyobozi runaka none hari n'abakisizira ngo nakarinda polisi karetse kuba agapfukamunwa ntabwo twirinda corona kubera abapolisi mu Rwanda twirinda corona kuko ingaruka zayo ari twe ba mbere zagiraho ububasha zikatwangiza sibyo yego dukomeze twirinde nyine tugirira isuku agapfukamunwa hari n'abatadufura njye narumewe hari igihe uhura n'abantu n'ubu ngubu hari umuntu nahuye nawe nawe gasa nabi pe kandi noneho twagize amahirwe dufite udupfukamunwa tumeswa ku buryo ugakoresha ukakamesa ukakanika ukagatera ipasi ukongera ukakambara tugerageze tugire isuku udupfukamunwa kuko kuno hari umuntu ubona ukabona birutwa nuko atari no gukambara nanjye ukamureka ko babari ugakuremo ukabona nako ukamwanduza ahubwo noneho yanakuramo n'ibirenze ko ukavuga ati mbabarira noneho ugakuremo corona malaria iki byose hari umuntu twizeye ko akongeye ntugira ari tubiri niyo mve mu rugo ntugira ari tubiri umuntu ahuye nawe ndavuga ati nukuri basi nimba ari ukuntu byagenze muhereza kandi kanjye ndavuga ati mbabarira abasi gerageza kuko kari gasukuye ndavuga ati mbabarira ukuremo ko basi aha reka ukiraho hari n'abantu bakoresha agapfukamunwa kamwe ari nko mu rugo batanu bose nabo abantu turabanenze urumva nabo turabanenze twebwe ubu turi abakozi b'Imana turi kubaka igihugu sibyo turi kubaka urubyiruko rw'u Rwanda ugasanga uyu nguyu ati nije Monica nzanira mitiyo runaka nabati namara kumati nanjye ndashaka kugira epfo neza agapfukamunwa karatizanya amafaranga no cyane cyane no kaje kagura amafaranga makeya kagura amafaranga make amafaranga 500 uri bukamese uzakambara paka urugero runaka ntabwo ubushobozi bwacu wenda twese bungana ariko tureke kugura kandi ko kwa muganga wenda abanyarwanda murakazi kandi katameswe k'amasaha 6 mba nibeshye tugura ka 500 ushoboye ko kwa muganga nawe ntitumubujije kukagura oye nawe nako ariko akagira isuku ari abantu bamwe banega bajya batumesa ngewe ntago bize ugasanga yakameshe karipfunyapfunyitse uhita ubona ko kameshe kafuse kipfunyaritse mbese gira neza nyine kugira ngo ejo igihugu nitwigirira neza twebwe nk'urubyiruko ejo igihugu cyacu kizaba neza kuko twebwe urubyiruko ni rwo Rwanda rw'ejo
nimba abantu ba papa ba mama barimo kubyubahiriza twebwe twavuga ati wapwa none ari ibintu none abantu twihaye kuvuga ati ngo twebwe ngo turi abanyamugi ngo nta corona niki iriho reka kuvuga ngo corona ngo nta iriho twirinde yego wowe ubyumva gute twakora iki nk'urubyiruko rw'abakore cyangwa se base rw'abakobwa ni ibiki bashyiramo imbaraga ariko ibintu numvishije ku itangazamakuru by'ukuntu ngo insengero zigiye gufungurwaho gatoya ibyo bintu bimeze bite ari ukuntu ntabwo mbizi ariko ngo ni ukubahirizwa nyine n'ubundi n'ubundi itangazo nibyo ryarasohotse urwego rubishinzwe ariko ntibararikora insengero sibyo batanze proposal urumva turarindiye hamwe no gusenga iyo ukuntu bifuza byaba bimeze igihe insengero zaba zifunguye tabwira abantu ngo basohotse oya ntabwo nyamuneka mutajya mu butayu ni proposal no mu nsengero kugira ngo na RGB bazabitumenyesha kadutegereze tujye gusirimba dukomeze tugasenga yes n'uyu ngo baruvuga nanjye hari inama natanga mu kwirinda kino cyorezo mu by'ukuri twebwe urubyiruko ni twebwe dushobora gutanga impinduka mu bandi bantu kuko buriya urubyiruko ni abantu navuga ngo hari bavuga rikijyana yego kuko nanjye mu gitondo ndi kuza nahuye n'umuntu yambaye agapfukamunwa k'umuhondo kasaga nabi ukibaza ubu si yaririnze ahubwo ari kwiyanduza c'est ça ukabona birutwa naho basi yagakuramo akagendera aho ngaho ariko abantu ntibige kutwitaho agapfukamunwa dufite udupfukamunwa twiza nyine twa Made in Rwanda urakamesa ukagatera pasi hari n'abadafite ubushobozi bwo kuba bafite ayo mapasi ariko akanike ku zuba agapfukamunwa ke kabe kafite ubuziranenge yego hari abandi bantu rero bagenda bamanuye amazuru agasigara basi nareke niyumve ko afite n'umuryango kuko ngiye nshobora kugenda hariya hanze nkaza nzanye cya cyorezo mu rugo hari abantu birinze umva nta n'umushyitsi wemerewe kuza ngiye nagiye mu kazi nigendeye ariko ndakibazaniye hari n'abandi bantu bava mu kazi kabo mu rugo hari abantu bahasigaye abana abandi bantu akava mu kazi direct ntiyakarabye intoki nta suku yikoreye ahise agenda asanganira mu rugo arabayambiriye yagize ate cyangwa se afashe n'ifunguro utavuga se ku bakobwa bajya gusura bagite mu jisho cyangwa se kandi ntabwo byemewe urumva ukabona ati fata akamoto urumva abakobwa bo murabavuga iki bari gusura bashire babo mu bihe hari n'abandi bantu none hari n'ukundi kuntu urabona ku magare hari amarobine gukaraba none hari abantu bafite za sanitizer ariko mbese ukabona babipinze kumva si ibintu bye akumva hari kuba yakorera isuku intoki ze si inyungu ze bwite akumva bajya ngo babanze bamuhende ukibaza ngo niko mwawatwa bari bwakaraba intoki ariko nabanze nawe ubwe yumve ko yikunze kuko kino cyorezo kirahari kwirinda COVID-19 bifitiye inyungu wirinda ntibifitiye inyungu ubuyobozi runaka twirinde rero hari abakobwa ubu ngubu bari gusura abasore cyangwa abaswitihati babo mu mageto bo mwabavugaho iki kuko hari igihe yajya agasanga jama arayifite agahita azanira mama we na papa we bo mwabahugurutse bareke gusurana erega twanabonye social media byaroroshye nibanavugane barebana bavugane ariko birinde kino cyorezo nta muntu kigirira impuhwe mvuza ako kantu ko gusurana nibuka ikintu umwuka nyibutse ikintu muri iki kiganiro ubundi turimo hari ibibazo nifuza ko tuganiraho urubyiruko rw'abarokore rwantamye rw'abakobwa ndetse n'abasore niba duteranye turi urubyiruko kandi rujya mu ijuru tugomba gufasha bagenzi bacu tuvuza kuko gusurana bihita nibuka hari umukobwa aherutse kumbaza ikibazo hari ukuntu umuntu aba adakomeye mu mwuka sibyo aba adakomeye mu mwuka aribwo agikizwa akaba yanakundana n'umuntu udakijijwe sibyo ariko si ubwo icyo cyose nagikuramo ikibazo harya umukobwa ukijijwe ashobora gukundana n'umusore udakijijwe nahise
asubiza wowe uduhe poedo yawe umukobwa wubaha Imana ikijijwe ashobora kujya mu rukundo n'umusore udakijijwe ibyo si ibintu byoroshye kubisubiza ese byaba byarigeze bikubaho harimo ibintu byinshi ariko kera insengero bitaraza hari umuntu wigeze avuga aravuga ngo ngewe ngo nzakurira ngo njye n'umuhungu udakijijwe ngo hari ikibazo se twari turi n'ubundi n'abashyitsi banjye dusengana ku rusengero nyine turimo kubivugaho noneho umuntu umwe ntabwo ashaka kubivuga ubwo bahita babyumva ahita avuga ati wapi ati njye ntabwo nakundana n'umutipe njyewe udakijijwe ati kuko ushobora kumuzana ukavuga ngo ngewe ngo nzamwerera imbuto noneho akazavuga ati nibyo ushobora kuzimwerera ariko uko umwerera urubuto akarurya uko umwerera imbuto akazirya ukajya wera rero reka kugira ngo washakaga kuvuga ngo iki hari igihe nyine ushobora kwerera umuntu ukamwerera imbuto nyine kuri wowe wabyemera abantu ubwire wowe poedo yawe umusore udakijijwe aje kugutereta ukamenya ko adakijijwe wowe wabyemera njyewe ntabwo mbizi ariko se ubundi gukizwa ni iki oya mbona ujya muri definisiyo yo gukizwa wowe nimba ukijijwe uzi igisobanuro cyo gukizwa wikwinjira aho cyane reka ndeke kubyinjiramo gukizwa njye namwemera wamwemera yego yaza so yes urumva yaza tukabivuganaho yego nyine tukabiganiraho ariko yaza yaza mu itorero iryo ari ryo ryose oya wamuhindura ikibazo ni uko yazirya hariho n'abantu bajya bavuga ngo njyewe ngo mbanye n'uwo muntu ngo namusengera agahinduka nyamara nawe ashobora kukujyaho ubutware akaguhindura sinzi nimba unyumva ndimo kubyumva ugasa nawe ariko se ko wampaye igisubizo ndi kugushakaho iki wowe ubyumva ute ubwanjye ruhande numva aramutse aje nemera ko umuntu ahinduka nanjye yego nemera ko umuntu ahinduka kandi umuntu ashobora guhinduka nabi cyangwa neza umuntu ashobora guhinduka neza ariko numva njye aramutse aje adakijijwe nta kibazo ahubwo namufasha nyine nabona adahindutse nkamwihorera ariko hari n'abandi bantu bajya muri iyo porosesi yo kumufasha nta byatambukamo ariko hari n'abantu fete atansiyo k'aka kantu turi kuganiraho wanabivuze ati karakomeye ariko karanoroshye urumva ngira ngo byaterwa n'igipimo cy'imyizerere y'uwo mukobwa sibyo ni nk'uko n'ubundi wabibaza n'umusore ati umukobwa udakijwe mwajya mu bushuti ni ukuvuga ngo umuntu wese ashobora kugusubiza bitewe n'igipimo cye cy'imyizerere cyangwa urwego ashyitseho mu mwuka ariko umenye ko nimba wahindura umusore udakijijwe agakizwa umenye ko hari n'umusore udakijijwe waguhindura warukijijwe ukabivamo sinzi nimba muri kunyumva sibyo sinzi niba muri kunyumva ariko buri muntu wese afite uko yabivuga afite ishusho yabitangaho mwebwe rero dusanze ku rwego rwanyu rwo mu mwuka mwabyemeje hakabaho ibiganiro bihindura urumva ariko Monica uko nubisa bivuze nk'aho Imana yabimaye ikiraka ni ikiraka cyo kuyobora umuntu ku Mana ni ikiraka ushobora kumuyobora yashyika ukigarukira ntabwo byoroshye hari ukuntu ndimo gutekereza hari ukuntu ashobora kuza noneho yigize umukristo nyamara atari umukristo noneho ari umupagani mumbabarire reka mbivuge gutyo barabyumva bose ntabwo manza atari bibi ari umupagani akaza kwemera n'ubupagani bwe ariko haruza akavuga ati ngiye nyine Yesu Kristo Yesu yibombaritse kandi ari we muntu mushya ariko ugize amahirwe akaza akavuga ati ngiye ndumupagani ngewe n'ubwo si uko ngiye ndumva ndagukunda ariko simba mu by'abarokore ariko simba mu by'abarokore
uwo nguwo atandukanye na wa muntu wigize we kandi atari uza yitwaje bibiliya nigeze cy'indirimbo neza karambura mu ndirimbo ya Salomo ati umukunzi wanjye arerakeye mu maso akaba afite ibyanditswe nk'igihumbi ariko behind ari umupagani kandi habaho n'abasore benshi cyangwa abakobwa binjira mu rusengero ku bw'abasore cyangwa ku bw'abakobwa kavuga ati ngomba gusengera kwa Masaso nahabonye umwana ashaka ntibabaho se akagenda ariyo target afite sibyo Imana ibabarinde mu izina rya Yesu urumva babaho cyane ariko nyine bibaye kuri mugenzi wacu icyambere habaho juste turi kubwira abadukuriye habaho gusenga buriya iyo gusenga bene data babivuzeho ni intwaro ikomeye cyane kandi gusenga bigera ahantu abantu batagera ahantu ibindi bintu bitagera ho birahahangara handi utinya iyo usenze ho bihangara aho hantu watinya rero abagenzi bacu twabashishikariza cyane gusenga kuko abantu bagendana none badafite amakuru wowe nimba ukijijwe uwo musore akabaje kandi ukamukunda adakijijwe senga Imana ivugane nawe kuko dufite amahirwe yuko dusenga Imana ivuga ku bantu babyemera dusenga Imana abantu bose babarokore bose bemera ko Imana ivuga senga Imana ikubwire igusobanurire iguhishurirwa kuwo muntu iguhishurire n'uwo muntu kuko twagiye tubona n'abantu bashaka badahujije amatorero cyangwa se amadini turi guha ku mukristo ku mukristo n'umupagani biza ku mukristo n'umupagani hari igihe ushobora kuba umupagani ariko umwana umukristo bakaba batakwemera yuko basezerana ku itorero runaka akaba asengera nko muri ADPR undi wenda akaba ari cyangwa nta nirindagira n'umupagani akavuga ati ngewe nibwo bwa mbere nje kandi ndagukunda byagenda gute umwe akaba ari umukristo undi we noneho akavuga ati ngewe ndi umupagani none nge nta n'itorero ngera kandi ndagukunda nyine watanze intwaro yo gusenga uwo mupagani ahuye n'umunyamasengesho sibyo nibyo twazimo kuvuga abonye ibiraka bibiri abonye ikiraka cyo gukunda n'icyo kumusengera kugira ngo urumva rero inama twabagira n'urukundo rujyaho rushaka ngo kandi ngo nimba rudateguza oya ngo ni impumyi rero wowe abantu barimo kudukurikirana ntabwo turababwiye ngo musenge ntabwo tukubwiye ngo mureke senga Imana ikubwire gusobanura mu Rwanda abantu barimo kumva runo rurimi ari abanyarwanda bari mu Rwanda yaba n'abandi bari hanze turabafite twese tuzi ko Imana ivuga kandi twese tuzi ko Imana ikora ntabwo tukubwiye ngo mureke senga none Imana ishobora kubwira ati wenda nubwo se meze gutyo nta kibazo mukomezanye biri mu nzira yuko ari wowe uzamuhindura izo mbuto ntabwo azazirya usenze ntivuge se ushobora gusenga ariko buriya mu mutima w'umuntu habamo ibintu byinshi Imana ishobora kutavuga ariko ikakuganiriza umutima ariko n'ubundi abantu bose babanye b'abarokore bubatse ingo nuko Imana yabavugishije bajya kubana kuko hari ikintu usanga urubyiruko rupuwentaho cyane mu gusenga Imana nuriya uvuga Imana ashaka kumenya imyaka 40 akibaza nimba ari kandi ugasanga rimwe na rimwe hajemo n'ivangiro icyo kintu cyo mu kivuga icyo kintu cy'amahitamo y'urubyiruko kubo bazashakana mu kivuga ukundanye n'umuntu ugasenga Imana ntimukubwireho ntimwakwiyagaja mu bukwe ibyo bintu ariko nabyo biraremereye ariko ikintu ukuntu ngewe mbyumva ni uko n'ubundi biracyari muri bya bindi byo gusenga none Imana nitakwemerera erega hari igihe utinda mu masengesho ukamara imyaka 20 usenga 10-30 ariko buriya mu mutima w'umuntu nibyo twavuze ngewe murambabarira nimba abantu babiri bakundanye hajemo urukundo ukareba mugenzi wawe ukabona ko mukundanye ukubwiza uko muhuza wowe wenda ugasenga Imana ntihagire ikintu ikubwira noneho mba numva noneho wahita ukorera no mu mutima wawe kufata Imana karagiteri z'uyu muntu nzazitwaramo gutya tuzahuza uyu muntu ndabona ahangaha nzamwihanganira ahangaha n'ahantu
ye ku giti cyanjye uretse ndabaza ntekereza ko ikintu uvuze njye ndakumva ndi kuya kukumva kuko hari abantu babana Imana yavuze kw'iyo yego yanapuwenseho ti mwana wanjye umukobwa wawe cyangwa umusore wawe azaba ari mugufiya w'igikara urumva n'Imana ikadescribinga sibyo hari n'abantu babana Imana itaravuze bayobowe nyine n'umutima nama wabo n'urukundo njyewe hari n'ababana barashutswe n'abahanuzi kubera amarangamutima yabona turi kwirebanira neza timwebwe ati bakoreye ubukwe byagiye biba urumva akareba nahise na giti mu jisho bari kwirebanira neza ati mwebwe ati ni hariya igikuye mu nzira urumva ko abahanuzi kandi yamara ko nagasije tuzavugaho kwako ibyo nanjye bise numva harimo ibintu byinshi ikiganiro tuze kujya seribe tuzavuga impact y'abahanuzi mu kwica urugo rugitangira sibyo kuko twagiye tubona abantu ingo zagiye zisenyuka nkaza bakubwira ati wowe nkunda uriya muntu yisije ko ntayiteguye abariyo mvuga sewa urumva tuzavuga impact imbaraga z'umuhanuzi w'ikinyoma mu kwica future y'urugo tera haleluya urumva kuko urubyiruko rwinshi rusenga rujya rugwaho rujya rugwa ku marangamutima yawe sikumanuza zakagukundisha umukobwa utanamukunda neza kandi ukamukunda mukabana ejo ukumva ngo urumva akaza ati wowe turiya niwe wawe akabikumbisha akaguha n'ibimenyetso ti n'uwawe uriya ti ntaho uzamucikira ti nujya ku wundi Imana izamwica izarusenga kubera abantu batabanakomeye akabataho kugira ngo inyice ndakurongora urumva akajya kuba risike teka w'icyo kibazo atabitewe n'imbaraga z'urukundo abitewe n'ijwi ry'umuhanuzi w'ikinyoma njyewe dore uko nemera ko nakunze umukobwa ugiye kubisubiza kandi ari be oya turacyari kuganira twese kandi turi mu kiganiro hariya kuri ako kantu twari tugura ku by'urukundo ino si jene ndende ntitwayimara ntabwo twayimara ariko tunosheho njye nemera ko ikintu bavuze nanjye ndacyemera ndishuwa ko umukobwa ankunda nkaba ndishuwa ko mukunda haje inshinga gukundana itondaguye ni ukuvuga ngo icyo kimenyetso cyonyine nizera ko Satani nta rukundo ataka haleluya nizera ko Satani nta rukundo nimba ari ikintu Satani yanga ni unification ni abantu bamwe bahuje umutima Satani ntashobora kuba igitekerezo cyo guhuza ntibishoboka urukundo ruturuka ku Mana ahubwo njye nabahishwa ko nkunda umukobwa nawe nkunda sinasenga Imana mbaza ngo nuyu nasenga Imana asengera urugo rwacu ati Mana urukomeze yes buri wese agira imyumvire n'imitekerereze kandi igipimo cyawe cy'imitekerereze kingana n'uko Imana igukorera ndishobora ko umukobwa nkunda nanjye nkaba mukunda kuko nzi ko Satani adatanga urukundo nasengera urugo rwacu ni byiza Imana ubundi urukundo rw'Imana ruhora rwiteguye kutugarura twayobye inzira ntabwo Imana nayo yansezeranye urugo rubi rwiza sibyo ngo irumvunjiremo rubi Imana yiteguye kugendana n'amahitamo yanjye ikanyobora so rero ibindi byo kujya gusenga ndi mu butayu ndi kurira imisozi ndi gusengera proje Imana yarangije wowe byumva gute madamaze njye nakomeje kubumva ukuntu muri kuvuga ariko ntabwo njya kure yanyu yego nanjye ntabwo njya kure yanyu yego nizera yuko buriya ibizabyara amavuta ubibona kare ibyo ibizabyara amavuta sisa na kameramani yafashe buriya nawe wari mu mwuka
abakameramani shabura baragowe kuba ibintu baba barimo ntawe ubabona nk'ubu babonye umutipe ibintu arimo inyuma ya kamera baseka bakumva yafashijwe ameze cyane komeza dore kameramani yishimye nibyo ikintu mvuze nicyo izabyara amavuta ubibona kare ntago wambwira ngo birashoboka nahise yabivuzeho hari igihe umusore yaza yakuyoberanyijeho akaza mu itorero akiyoberanya rwose agatwara biriya na kantike umva mu bahimbaza akaba uwa mbere mbese agakora ibyo doctrine z'itorero zose akazigendera akaniyiriza ubusa hari n'abo nzi rwose kugira ngo umukobwa wenda sinzi ariko ni nk'urugero kuko byagiye bibaho hari umuhungu yagiye ajya mu itorero runaka akizwaho nk'amezi 3 ahita abatizwa baramwerekana ubukwe buraba uwo munsi yakoze ubukwe yarayanyweye inzoga umugore abazahamagara baramukaza bavuga ati burya yanywaga inzoga ati yanywaga inzoga ariko nyine yarazi ko yahindutse harimo abasore bameze gutyo aho kugira ngo rero haze wa musore wiyoberanyije wa wundi haza umubi wahinduka afazari haza umubi wahinduka trebya kandi rega wa mugani wawe ushaka no kumwerera imbuto ari akazazirya ariko n'uwo wakwerera imbuto zikera zikagira umusaruro zikagwa mu murima muzima zikera urukundo rero buriya urukundo ni ikintu umuntu atabona uko asobanura ariko byanze bikunze ntago ari abantu benshi bajya kubaka bakajya gusenga bagasenga ngo urugo ngo bagiye gusengera urugo Imana nabi kabacecekana ariko buriya iyo abantu babiri iyo bakundanye hari ibyo byanze bikunze ntago Imana igifata abantu ngo babiri bahuje imico ngo bahuze ntibishoboka ahubwo mu kubaka urugo bisaba kwihanganirana ubwo rero gihe twakundanye mbona nta cyabibuze mwakora akazi kose nibyo ubundi nicyo navuze satani nta rukundo agira ntarwo Imana niyo rukundo Imana niyo rukundo nta rukundo atanga ubundi amwe mu makosa abarokore dukunda gukora ni uko dusengera ibintu dufite waba unyumvise twirirwa dusengera ibintu bituri hafi Imana yarangije gukemura Imana yarangije gukora nta kigore kizabura ikigabo nta kigabo kizabura ikigore rero witamo neza ni byiza pe kandi Imana adahaye umutima nama twemeza icyiza n'ikibi tukabasha kumenya icyiza ikingo ni cyiza cyangwa n'ikibi tugomba guhora dusaba ubushake bw'Imana bwe ku buzima bwacu ariko ubushake bw'Imana hari abantu bavuga ko bugerageze buretse hari Imana ikubwira ngo umusore wawe n'uriya ese nyine ko nkubaza Imana ikubwiye ngo benda umusore wawe n'uyu mukameramani dufite hano iwacu reba ikagwa n'ibimenyetso byemeza ko kameramani uyu tutavuze izina ari we mugabo wawe mu bitekerezo byawe no mu migambi yawe no mu nzozi zawe ukaba udakunda umusore wenda muto wenda ukunda umusore munini ariko ukabashaho ko Imana igushaka hariya wabyitwara amagute utamukunda umva utarigeze unamureba wumve ngo agatima kare hari nimba ariko ntabwo yewe ukuntu mbyumva ari ngiye bibayo Imana ivugiye muri uriya nanjye yamvugiramo ikindi kandi nibyo nahoze mvuga wayibwira ngo izi kwibwirira Imana ntishobora gukora ikosa ego ryo kumuza n'umuntu ntakunda kuko izi ko urugo rushingiye ku rukundo yego rero avuze akavuga rwose nkumva binahuye n'ukuntu wenda ngewe umugabo wanjye akwiye kuba wenda ameze n'urugero ntabwo namwemera ngo nyine ukabura mukatiye kuko ejo ni hahandi ejo
tuzubakana ukwezi kumwe amezi abiri twagiye tubibona twagiye tubyumva ugasanga zirasenyutse divorce za hato na hato ugasanga ziraje rero ngiye ko icyo ugiye kuma umuntu nakunda kandi urugo rushingiye ku rukundo. Ibyo ni bimwe nyine twaze tuvuga tuzaganiraho muri seribe y'ikiganiro imbaraga z'ubuhanuzi mu gusenya urugo rutarabaho. Wowe wabyemera gute ubundi? Kariya kigarana rero mubaje Imana igutunyira urutoki ngo umusore wawe n'uriya kandi ukamutamukunda ukabona adakwiye imbere yawe ukabona atari gu yawe cyangwa amahitamo yawe. Iki kintu misembura ukuntu nyivuga mise nimbaje mise ntekereza ari ukuntu aya nta kintu mbivuga ndumva misembura ikintu mbivuga kuko no gusubisha umutuzo biremewe kuko buriya nanjye nayisara kivuze mpita numva ukuntu ntabwo nimva ukuntu Imana njya numva ubuhamya bw'abandi ngo Imana irazikana gufata ku gakanu ngo yamfashe ku gakanu ngo iravuga ngo umusore wawe n'uriye ngo ndanamwanga ngo ariko ikanteza ibi n'ibi ariko njyewe simbizi gusa Imana ifite ubushobozi bwinshi cyane ahari wenda nshobora kugenda ikaduhuza ugatangira ukamwiyumvamo niko mbyumva ubwanjye ruhande ishaka kuguha umutima mushya ishaka kuguha umutima mushya ikaguhindura ugatangira ukamwiyumvamo uko wamubonaga kumbona nahise ari kukureba ikijisho umutima mushya ngo birashoboka Imana ikamuhindura ikamuha undi mutima wowe ikaguhindura kuko n'igihe uwo musore nawe anigerega wagenda nawe ntakwemera kavuga ati hari n'igihe yagutumye cyangwa se yagutumye kandi bari abasore bajya bagurira abahanuzi kandi kazaza tuzakigarukaho sicyo cyatuzinduye tubahaye promesse abantu kw'ideba tuzayigarukaho. Ubundi icyo kibazo nakibaje ariko isuke site y'ikibazo narindi kubaza tuvuga ngo byo gusura gatuvanga abantu bari gusura abandi muri COVID-19 umukobwa aramaje ate se umukobwa murakore ashobora kujya gusura umusore muri gato wibana w'inshuti ye akagenda ari wenyine ibyo se ndabikubajije jisita agomba kugenda ari wenyine umukobwa w'umurokore na shiriwe w'umurokore yes noneho tubivuge neza kugira ngo hajyemo icyo kirungo byumvikane shiriwe aba quelque part mu nzu ya wenyine nta murumuna we nta wundi muntu babana ushobora kujya kumusura nahise wamusura reka ngo reka bazasubize hanyuma nanjye ariko numva nakubaza icyo kibazo oya nako misemo kukubaza oya genda babaza oya ngo baze nanjye umukobwa yaza kugusura mu nzu wenyine no se njyewe uje kubazwa mwibuke ko nabatumiye ariko nawe iyo bakamana TV natwe turaba ntiwumve ko nakugize umusangwa ntiwumve ko nakugize umusangwa ngo none nanjye mbaze usandaza ibyo usanzwe mu bucuruzi ikibazo cyane hari abantu benshi bibaza iki kibazo badukurikiye ariko ku bwanjye ruhande nibyo niko ndi kubyumva uri kuvuga nka Monica njye ndi kuvuga nkanjye nyine byanze bikunze buriya abantu bakundana hari ukuntu baba baziranye ukabona nyine umusore ariko nanone ntago nakwemera ko yamusura icyo ni icyambere ariko hari igihe byaba ngombwa muri nko mu mishinga yanyu nuko mugiye kwimonoza oya musho Imana zubwenge hari igihe wenda wamusura hari n'ibintu byo kuganiraho
ariko ibyo utekereje si byo ngo umva ubwo igitekerezo Jesse mvuze hari Jesse uri mu bitekerezo bya bike kubera impamvu njye mbivuze wavuze ngo imishinga yanyu yegereje wanyaruka mu imishinga yanyu y'ubukwe yegereje icyo nshatse kuvuga mbega babiri shwa ko muzabana kuko hari n'abajya bwanjye ruhande ndumva ntago nakwijyana pe abwira mama wawe se nyine mushiti wanjye cyangwa muri umuntu wanjye tukajyana basi utinye iki sa ndumva mbitinye mpise nisubira ndumva ntajya uratinye icyaho ntekereza aya reka nahise agira icyo avuga njyewe bakomeje bambwira ko ngo ngo ari ibintu ndimo kugenda nkabisandaza ngo ari ibintu gutya ndimo kujya gutya nkahita nanasandaza oya nasanze njyewe numva byaterwa n'ukuntu buriya abantu babiri iyo bakundanye ubuze ukuntu imico yanyu mbese mumuziranye njyewe byaterwa nasura umushiri wanjye bitewe ariko nyine ugiye no gusasa byaba ari na byiza kurushaho ukagenda ugiye gusasa ntabwo bita ejo haba hari ubukwe gusasa uyu munsi ejo aribwo hari ubukwe ari ukugenda ugiye sinjya nsasa simbizi ikiganiro cyacu muri kirimo kiragenda cyerekeza no ku musozi kandi twaganiriye neza dusoreze ku kabazo kamwe umukobwa yakundanye n'umusore sibyo kuri maseka ariko n'umusore wabo batamushaka sibyo kandi Imana yari yaramubwiye ko uri we mugabo we ariko iwabo ashwi uriya musore nitumushaka mu rugo nimba ushaka kubikirana cyangwa kutajya muri stati zacu ngo witirwe umwana w'umuryango uzibeshye bane n'uriya musore kandi umukobwa arishuwa afite n'ibimenyetso byerekana ko Imana yamubwiye kuri uwo musore afite n'ibimenyetso arishuwa mbega ku mugambi w'Imana ariko iwabo bakabejeje wamufasha iki cyangwa aje kukugisha inama wamuganiriza ute nk'umukobwa mugenzi we ngiye nkurikije ukuntu ngiye bimbwiye abakundana bose kandi arishuwa ko ari we muntu bazabana ntibagende babana ibyo waba ntibabyibagirwe bagenda bagira ute babane kuko n'undi mama mu gihe yanze na papa kandi nkwiriye ngewe gushaka nanjye nkubaka urugo numva ko atari bo bazanyubakira hari ibintu bibera mu ngo ugasanga ababyeyi banjye ntibabimenye sina ngombwa kubibabwira kandi bigakemurwa nanjye n'umugabo nyuma yaho bazabagarukira cyane yego ko wagira ngo nawe niko byumva skema kuza diti na juteriye nawe niko byumva nanjye niko byumva kuvuga ngo barishuwa ko bakundana urumva cya kintu twavuze cy'urukundo ko gikomeje urukundo ruganza byose erega hari umuntu wavuze ijambo aravuga ngo urugo ni nyuma y'ubukwe ariko ubukwe na urugo ruba nyuma y'ubukwe ubukwe sinzi ukuntu wa mbere y'urugo se umugani simuzi ni umuntu uri kuvuga kuri iki kiganiro aravuga ngo erega iyo ababyeyi bashobora bo uko nk'ikibazo wari ubajije ngo Imana ishobora kukubwira ngo nuriye ikagwa n'ibimenyetso kandi munakundana yego ariko wibuke ko ababyeyi bo iyo ubukwe bubaye baraguherekeza nyine bakakujya ariko iyo mugiyeze mu rugo bo baragenda mugasigara cyane rero ntabwo uzajya gushaka uwe wanyu bashaka kuko ntabwo azaza kukubakira ni wowe uzajya ugiye kubaka mwebwe ubwanyu mwe muzaba mugiye gushinga namwe umuryango wanyu kuko no bafite umuryango wabo ngo rero byaba byamaze kurangira bageze kure nawe uri mwitangira rero Imana niyo yubaka Imana niyo yaguhitiyemo ntabwo watomboye ikakubwira ngo nibyo ni amahirwe nta n'ikindi kintu ntazi n'imbaraga z'umuntu wese ngewe nimba ari umuntu wabikubwiye ngewe ku bwanjye ku giti cyanjye nagenda urugo rwiza ahubwo ari gutinda yaratinze aho gusa ikintu ndetse hari n'abantu twagiye tubona abantu bakora ubukwe n'undi badafite abo babyeyi ariko nanone si inyuma ho gatoya ababyeyi bafite iyo myumvire
bahindure mama wanjye papa wanjye babyeyi nyine turabubaha ariko natwe nitugera ku rukundo zatureke kandi dufite ibimenyetso byose kuko umunsi nzaba ndi mu rugo mama na papa bazaba baragiye ngewe intambara zose tuzahura nazo mu rugo ni ngewe n'umugabo mfite amahirwe ngewe ababyeyi banjye rwose mama n'abantu nta stress bagira ibintu nyine bafite mwe niyo myumvire ariko abandi ba mama abandi bapapa bafite iyo myumvire nukuri turabasaba bahindure ababyeyi benshi bajya babangamira abana mu ahubwo hari n'iki wenda biri mu byo tuzaganiraho ubutaha hari ukuntu umubyeyi ataba yifuza kubona umukobwa wakundana ariko akifuza kumubona mu rugo yashatse akeka ko azagenda nk'umuyaga so tuzabiganiraho ubutaha rero kadusigiye n'abana amatsiko ubutaha tuzakomeza kuganira ku mbaraga z'umuhanuzi w'ikinyoma mu kwica urugo rutarabaho sibyo niyo topic tuzaganira tunavuga tse umukobwa ni ryari ashobora gufata icyemezo cyo kujya muri ghetto kwibana akava iwabo ni ryari n'ibyo bintu biri tuzavugaho ikiganiro cyacu turimo tugenda tugishyira ku musozo inshuti bakunze Iyobokamana TV mwarimu kuri ikiganiro twagiranaga n'uru rubyiruko rw'abakobwa rukijijwe abagenzi bajya mu ijuru mwakuyemo impuguro nyinshi mu kiganiro twagiranye ibyawe wabikuyemo ubibike kandi ubikurikiza bikazakugira umumaro nimba uru rubyiruko dukurikiye rero ugihoza amaso ya Iyobokamana TV ibiganiro biracyaza Monica yatubwiye ko bafite YouTube channel bari gukoreraho umurimo w'Imana yitwa DDK TV Gospel Show. DDK TV Gospel Show. Na Nice afite YouTube channel nk'umuhanzi umuramyi atisha ibikorwa bye by'umuziki harya yitwa gute? Nice usanase. Nice usanase. Birahita byihuta kubyumva. Nice usanase TV. Okay. Rero mukugenda mukore subscribe ku channel y'aba bakobwa kugira ngo mukomeze nabo gushyigikira ibi barimo kugira ngo dukomeze gushyigikirana twese twagura ubwami bw'Imana. Turabashimiye rero tugiye guhumwanya Nice asenga Imana n'ubundi kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu twatangiye. Murakoze. Mana turagushimiye turaguhimbaje wakoze kubana natwe. Waturinze turindira ubugingo ndetse n'imibiri yacu abicyubahiro. Komeza kuturinda reka ikiganiro twa turimo kizahindura abantu benshi kandi kizafasha abantu benshi twirukanye imbaraga mbi z'umwijima izina rya Yesu umwuka wera w'Imana azagira icyo akora mu mitima yacu kandi n'abantu bose bazumva kino kiganiro umwuka wera azabakoreremo cyane urakoze mu izina rya Yesu amen.